myaka y'irindwi gusa umwana yamaze kuba ikirangirire mu banyarwanda bose, aho anyuze hose uragenda ubona bamupostinze. Si gusa yaririmbyemo, reka nkwereke n'iyindi utigeze ubona nayo yaririmbye yakunzwe n'abantu batari bakeya. Nongeye kubasuhuza abateze amatwi Joas Play TV. Nsuhuje abantu bose aho bari batandukanye, abari mu Rwanda, abari hanze yarwo, muri Afurika, muri Amerika, ndabasuhuje cyane, abari muri Aziya, abari mu bihugu bitandukanye byose by'iyi si, aho uri wese wumva ururimi rw'ikinyarwanda ndagusuhuje cyane. Mbere yuko dutangira rero ndagira ngo tubanze twifashishe Bibiliya yera cyangwa se Bibiliya ntagatifu, tunyarukire mu gitabo cy'imigani ibice byaho 22 umurongo waho wa 6. Aravuga ngo menyereza umwana inzira, bityo azarinda asaza atarayiyoba. Niko havuga, abantu mukunda gusoma Bibiliya murabizi. Rero impamvu nkomeje mbanje gusoma iri jambo kugira ngo nuko ijyanye n'iyi nkuru yacu tugiye gutangira kubabwira. Mukomeje kubona amashusho cyangwa se amafoto acicikana ku mbuga nkoranyambaga y'umwana mu by'ukuri udasanzwe, umwana ufite impano ishimishije, umwana afite amarangamutima meza cyane, umwana akomeje kuzamura imitima y'abantu benshi, ndetse abantu benshi bakaba bakomeje kumuvugaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye bitewe n'uburyo ki uyu mwana yagiye agaragara. Amazina ye nyakuri y'uyu mwana rero yitwa Shimirimana Alex. Uyu nguyu akaba afite imyaka 7 y'amavuko, akaba yiga mu mwaka wa 2 w'amashuri abanza. Uyu mwana rero ukomeje kuzamura imitima ya benshi, ubundi avuka mu karere ka Gakenke, aho ni mu ntara y'Amajyaruguru. Akaba aririmba muri korali y'abana ari kuri paruwasi ya Centre Pauline, aho bita Mutunga. Abantu benshi ndakeka bahazi cyane cyane ku bantu basengera mu idini ya Katolike, barahazi cyane. Hanyuma rero uyu mwana ubwo yari ari muri korali rero, bivuze ko uyu mwana ari muri korali ubwo aya mashusho yafashwe ku itariki 18 z'ukwezi kwa 4 mwaka 2025, ubwo korali yabo ariyo yari yaririmbye mu gitambo cya misa, ubwo bari mu gitaramo cyiteguraga cy'iminsi mikuru yo kwitegura Pasika. Ubwo urumva niho amashusho yafatiwe. Ubwo uyu mwana kameramani yamugeragaho rero mu by'ukuri akamutindaho bitewe n'uburyo ki kameramani yari amubonyemo impano idasanzwe ndetse n'amarangamutima. Abantu benshi rero bakaba bakomeje kumuvugaho ibintu bitandukanye by'uyu mwana. Bamwe batuye umwana rwose afite impano itangaje cyane kandi afite amarangamutima, abandi batuye umwana neza aririmba ibintu bimurimo nk'umuhanzi utakiri kuri iyi si, witwa Kizito Mihigo. Bamwe batuye umwana afite amarangamutima nk'aya Kizito Mihigo, abandi batuye umwana wagira ngo ibyo akora si iby'abana ahubwo ni iby'abantu bakuru. Abandi batuye umwana mu by'ukuri bishoboka yuko aba umusitari cyangwa se bishoboka yuko azamuka. Byaba byiza adakurikiranye ibintu by'imibare cyangwa se ngo abwire ibindi akurikirana, ahubwo yakurikirana ishuri ry'umuziki, kuko ubona ari ibintu byiwe, ubona ari ibintu yumva cyane, ari proud yabyo. Uyu mwana rero ubwo korali imwe muri korali zikomeye cyane hano mu Rwanda, ndetse korali iririmba mu idini ya Katolike, yitwa Korali do Kigali. Ubwo nabo aya mashusho y'uyu mwana yabagezeho, yabasesekayeho, nabo abazamurira amarangamutima. Ubu ndetse biri kuvugwa yuko Korali do Kigali nayo yaba yemeje kuba yagira ikintu yakora kuri uyu mwana,
ikamuremera ubuzima cyangwa se ikamuhindurira ubuzima kugira ngo uyu mwana abashe kwagura impano ye, kugira ngo uyu mwana abashe kugira hava n'aho agera bitewe n'uburyo ki mu by'ukuri ariko aririmba ibintu bimurimo, bitewe n'uburyo ki uyu mwana ari kuzamura amarangamutima y'abantu benshi, kandi bigaragara yuko uyu mwana mu gutozwa kwe yatojwe gukorera Imana ari umwana mutoya cyane. Babyeyi namwe mujye mureba mu by'ukuri kurera umwana biba byiza iyo umureze ukamurera mu nzira y'agakiza, ukamurera umutoza ibintu by'agakiza cyane. Ubwo rero uyu mwana, ubwo abantu benshi bari gutanga amakomenti atandukanye, bamwe baravuga bati uyu mwana araririmba, ndetse aho bivugwa yuko babashije no kwegera umutoza wabo avuga yuko uyu mwana yifitemo impano idasanzwe yo kuba yaririmba amajwi agera muri 3, harimo ijwi rya soprano, akaririmba na baze nziza rwose itomoye, akaririmba n'ijwi rya tenoro. Bivuze ko uyu mwana aho yumvise muri korari hacitse intege ahita ahazamura cyane, yifitemo ubushobozi bwo kuba umwaranja muri korari cyane aho yumvise ijwi ritarimo kumvikana. Ngayo nguko rero ibyo mwamenya bike kuri uyu mwana udasanzwe, umwana rwose Imana yahaye impano akiri mutoya. Uyu mwana akaba akomeje gufasha imitima y'abantu benshi, umwana akaba akomeje kuzamura amarangamutima y'abantu. Bamwe batuye umwana mu by'ukuri ntago bikwiye yuko yajya kwiga ibintu by'imibare n'ibindi biki n'amashimi, ahubwo ari ibishoboka ko bamwishyurira uyu mwana akajya kwiga ibintu by'umuziki no kuririmba, kuko bigaragara ko ari byo bintu yiyumvamo kandi bimumereye neza rwose, bigaragara ko ari byo bintu bimubereye. Ndabashimiye cyane rero ku bantu twabanye mwese, abatarakora subscribe muyikore, abayikoze Imana ibahe umugisha. Mukomeza kuduha na komenti. Mwari kumwe nanjye Joas, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha nukuri, kandi mbashimiye cyane uburyo kitubana umunsi ku munsi, mukomeza kunshyigikira cyane mukora subscribe, share, like ndetse na comment. Imana rero ibahe umugisha. Bye bye.